ikiremwa muntu uburyo duteye turi abantu bafatirana buri mahirwe yose tubonye turayafatirana ariko ya none tukiyibagiza neza ko buriya nibwo umuntu yagize umutima wo kuba yagufasha ikindi akavuga ati mugenzi wanjye akeneye kino kintu ndakubwiza ukuri ko ntabwo ari umwanya wa nyawo wo kumufatirana cyangwa se ngufatirana ubwo buntu bwiwe kubera ko ndakubwiza ukuri ko nibwo umuntu akugiriye neza agagira umutima wo kugufasha sinumva impamvu uzamura indi mitekerereze cyangwa se ukumva neza ko icyo ugiye kuba wakora ari ukumurya umutima ibyo bintu biba bizakugiraho ingaruka mu buryo umwe cyangwa se ubundi ikiremwa muntu rero ntabwo tubitekereza gutyo icyo turebaho ni inyungu zacu bwite nanone tukirengagiza neza ko uwo muntu ugiye kuba yafata umwanzuro wo kudufasha nuko ababona neza nyine ko dukeneye ubwo bufasha ndetse ababikoze abikuye ku mutima ndakubwiza ukuri ko buriya iyo umuntu avuze ati ngiye gufasha uno muntu n'ubundi nuko babona nyine ko ntacyo wifashije reka kavuga ati reka mufashe gusa nanone kibabaje abantu badufasha cyangwa se abantu baduha ubufasha ni bakiya cyane twumva neza ko badufashije kubera ko sometimes usanga tubari imitima cyangwa se ntitubasubize ineza batugiriye ariko se koko birakwiye birakwiye ko umuntu yakaba yaduha ubufasha aho kugira ngo tumusubize ubwo bufasha tumurye umutima tekereza kabiri buriya nujya kuba wagirira nabo umuntu uje wibaza ati ese ngewe ku giti cyanjye ibi bintu ngiye kumukorera babihoreye nabyishimira niwumva neza ko utabyishimira rero ugiye tuvuga ati reka mbereke kubera ko nange babinkoreye ntabwo nabyishimira icyo gihe nubigenza gutyo uzaba ufite ubumuntu muri wowe ariko ntabwo turi benshi tubitekereza ntabwo wabuze gufasha umuntu uwo muntu wamara kumufasha ibibazo bye byarangira akibagirwa neza ko yigeze kumufasha uwo muntu wamara kumufasha ugasanga agiye kwihuza n'abarimo barakurwanya mbega akibagiza neza ko wamufashije ubikeneye iyo niyo kesi ikunda kuba yaba ku bantu benshi urafasha umuntu uwo muntu ntakwiture ineza wamugiriye ahubwo akifatikanya n'abakurwanya birababaza niko ikiremwa muntu tumeze ikiremwa muntu sinzi ikibazo tugira tuzira abaduha ubufasha babandi badufashije babishaka ntabwo tubaha ineza batugiriye cyangwa se ntabwo tubasubiza ineza batugiriye usanga ahubwo tugiye kuba twabarya umutima kandi mu by'ukuri ntabwo ari byo bikwiye n'ubundi ubusanga tuzongera kuba twabakenera buriya nimba wakeneye umuntu aba ari matter of time n'ubundi buzongera ukamukenera icyiza rero aho kugira ngo ukore ibyo ngibyo wavuga ati reka mfashe uno muntu kuko nawe n'ubundi azongera kuba yamfasha ndetse yanamfashije bwa mbere ntabwo azananirwa kumfasha bwa kabiri ndakubwiza ukuri ko nimba nagize umutima wo kugufasha bwa mbere bifitiye ubushobozi ntabwo niwongera kugira ikibazo nzagira ikibazo cyo kuba nagufasha none se nimba naragufashije bwa mbere ubwa kabiri n'iki kindi kiribuze kuba cyambuza ntacyo ariko nanone abantu ntabwo tubitekereza ndagira ngo wumve iyi nkuru neza kugira ngo nanone usobanukirwe ikintu kibi kiva mu kwirengagiza ineza wagiriwe cyangwa se gufatirana abantu ugafata umuntu for granted rimwe na rimwe hari igihe umuntu aza kugusaba ubufasha atabukeneye mu by'ukuri arimo aragukinisha iyi nkuru yumve neza numara kuba wayumva neza urete usobanukirwa neza kutazongera kuba wakina n'abantu cyangwa se utazongera kuba wakina n'ubufasha ushobora gukenera ku bantu nimba ukoresha ubufasha mu nyungu zawe birakureba nimba nanone ukora andi makosa nanone birakureba wumve neza hari abakozi babiri bakoraga muri kampani ndetse abo bakozi bari bamaze igihe kinini bakorana reshize rwose imyaka igihe cyari kimaze kuba cyaba kinini bakorana bombi ndetse muri kampani imwe nk'uko nayerekana mbikubwira umwe yitwaga Robert undi akaba yitwa William umunsi umwe bari muri break cyangwa se mu karuhuko Robert yakuruye William amushyira ku ruhande kubera ko bombi bari bamaze igihe kinini bakorana Robert ahamagara William Robert yari ameze nabi rwose ubona ni umunyantege nke yambega bigaragara ko ashobora kuba afite ikibazo gikabije kandi gihambaye William yahise abwira Robert Robert ubu ngubu ufite ikibazo nk'uko ubibona ntabwo meze neza nkeneye amafaranga yo kwivuza mfite ibibazo rwose ndarwaye nkeneye byibuze miliyoni kugira ngo mbashe kuba nakivuza Robert aramureba areba uburyo yari ameze muri bamaze igihe kinini bakorana Robert yumva agize umutima w'impuhwe arangije aramubwira ati nta kibazo rwose nzakuguza ayo mafaranga miliyoni uri muransaba nta kibazo William arangije abwira Robert ati rwose nuyanguza uzaba ukoze ndakubwiza ukuri ko mu cyumweru gitanze nzaba nayaguhaye nitwakira umushahara ndagusezeranya rwose kandi urakoze kuba ubyemeye William amaze kuba yagenda Robert yahise akururwa n'undi mukozi wakoragaho muri kampani arangije abwira Robert aramubwira ati nyamaraga witondere William uriya William ni umubeshyi cyane turamuze muri kampani kandi koko akoresha biriya bintu kugira ngo abashe kuba yarya abantu amafaranga umugurije amafaranga muri kampani wese ntabwo amwishyura nawe rero ndakubwiza ukuri nushaka witondera uriya mugabo William kubera ko icyo azagukorera uzacyakiriza yombi Robert yari arimo arabyumva ni umwe mu bakozi yari urimo urumviriza ibiganiro birimo birajyamo mbere hagati yiwe na William ndetse William arimo araguza amafaranga Robert
Robert we yari umugabo uhagarara ku ijambo ryiwe kandi ari umugabo utekereza cyane wumva neza ikibazo ushobora ko wagira. Robert yamaze kuba bamubwira ayo magambo aragenda gihanze arangije aravuga ati ariko se kuri murambwira gutyo yaba arwaye byanyabyo atari ukubeshya kuko arwaye cyangwa se yaba afite ikindi kibazo. Robert yarangije aratekereza ati ntabwo nare kuri ya mugenzi wanjye agira ibibazo cyangwa se arwara ngo arinda apfa kubera ibihuha kubera ko arwaye akarinda hagira hapfa namwimye amafaranga iryo kosa cyangwa se icyo kintu cyaba kibaye nakishyiraho sinazigira ngibabarira rwose niyo mpamvu ngomba kumuguza amafaranga ntitaye kubyo abandi bantu bose barimo barambwira. Robert Yesa afata umwanzuro aravuga ati oya ibyo barimo barambwira sinabyita. Robert Yesa agenda abikura miliyoni kuri account ye ya saving arangije arayazana ayaha William arayamuguza amafaranga miliyoni aramubwira ati genda rwose wivuze uzayansubiza igihe twumvikanye. Yaragiye kuko hamara igihe yari yamubwiye ko azamwishyura mu cyumweru gikurikira bahembwe. Icyumweru cyaragiye gihinduka amezi aragenda ahinduka ayanda abiri agenda ahinduka atatu yewe Robert atarabona amafaranga yagujije William ngo William amugarurire ya amafaranga nyine nkuko yari yabimusezeranyije. Icyari gisekeje ariko nanone kibabaje William ntigeze anavuga ko yigeze aguzwa amafaranga ni kwa kundi uguza umuntu amafaranga mugakomeza gukorana kawo nta n'icyabaye mbega wagira ngo Robert ntigeze anamuguza amafaranga rwose. Bimaze kuba byagenda gutyo amezi atatu ashize Robert aza kwegera William aramubwira ati se William ko mbona ibihe byarenze byo kunyishyura kandi nkaba mbona utanabitekereza wagira ngo sinigeze nkuguriza amafaranga. William arangije areba Robert yamuhindura umusazi aramubwira ati njyewe hari amafaranga yawe wigeze unguza njyewe nta mafaranga wigeze unguza rwose ahubwo ushobora kuba wibagiwe uwo wayagujije wenda witiranwa nanjye ukaba wibeshya ko ari njye wayagujije kubera ko twirirwana. Amuhindura umusazi rwose nkaho nta n'ikigeze kiba. William rwose yabwiye Robert yisekera nkaho nta n'ikigeze kiba koko. Robert akibyumva gutyo yarababaye cyane atekereza igihe cyose yabwiwe kanga kumva neza ko William ari umuhemu. William arangije arigendera rwose anasakara amubwiye ati igende rwose urebe neza uwo wagujije amafaranga ntabwo yigeze unguza amafaranga. Igihe cyaragiye gikomeza kuba cyajyamo mbere Robert aratuza nyine yimwizimo se kuko yari yambuwe n'umugabo bita William. Nanone igihe gikomeje kuba cyagenda haje kuba haza ibindi bihuha muri company bivuga neza ko umuntu bita Robert ashobora kuba arwaye kandi noneho ibyo bihuha byari ukuri ntabwo byari ibihuha ayo magambo yahwihwiswaga yari ukuri koko Robert yari arwaye. William yari yakoresheje saving yiwe n'amafaranga yari abandi bose arayivuza ariko nanone hakaburaho make yakabura handi nyine kugira ngo akomeze kuba yakomeza kwivuza nyine amafaranga yari afite yageze igihe aramushirana bisaba ko agira abandi aribuze kuba yakitabaza. Ndagira ngo hano rero noneho uhumve neza kubera ko niyo inkuru igiye kuba yagirira igisobanuro. William yabonye neza nta kindi kindi nta handi handi aribuze kuba yasaba ubufasha yahise agenda muri company ajya gusaba ubufasha ajya ku bayobozi ba company ababwira ati nimugire ayo mumpa kugira ngo nivuze kubera ko ndarwaye. Ajya ku bayobozi ba company abayobozi ba company barabyanga kubera ko nyine William yari amaze amezi abiri adakora kubera ko yari arwaye nyine byanyabyo. Abayobozi ba company baravuga ati rero ntabwo n'umuntu twamuha amafaranga kandi biragaragara neza ko amaze amezi abiri adakora rero kumuha amafaranga twaba twishyize mu bibazo twaba twishyize mu kangaratete aya mafaranga twaba tumuhaye ashobora kutazigira agarukira company baramwihorera bamwima ayo mafaranga. William amaze kuba yakimwa amafaranga na company yakoreraga yabonye nta handi aribuze kuba yajya kubera ko abakozi bose bakoreraga mu iyo company yari yarabambuye buri mukozi wese yamwamburaga amafaranga abona binanze abura hapfunda imitwe kubera kwambura abakozi bakoranaga inshuro nyinshi yabonye bose yarabambuye inshuro zirenze ebyiri aravuga ati haha nta mukozi nasubira imbere ngo njye kumutesha umutwe. Yitegereje atekereje neza yibutse neza ko Robert we yamwambuye inshuro imwe wumva ubugoryi bwa William. William yumvise neza ko kuba yarambuye Robert inshuro imwe itamubuza kuba Robert yakongera kuba yamuguza amafaranga yahise aza kwa Robert ariko nanone Robert yari yamaze kwiga isomo rya nyaryo. William arangije aza abwira Robert aramubwira ati nyakubahwa Robert ndakwinginze nguriza amafaranga makeya. Robert arangije aramubwira ati naguhaye icyizere cyanjye nakugujije amafaranga yanjye urangije icyizere cyanjye cyose uragitakaza ndakubwiza ukuri akindi cyizere ngufitiye wowe ntago byashoboka n'andi mafaranga naguha. Ibihuha byahise bikwiragira muri company ravuga ati akimbwa noneho karashobotse ntabwo nzi neza kuno mugabo hari icyo aribuze kuba yakora nta muntu n'umwe wigeze umuguriza amafaranga kubera ko
yari yarabahemukiye hafi ya Bose. Bibuka neza uburyo yamwaje mugenzi we Robert ngo nigeze amuguriza amafaranga kandi yarayamugujije. William nta kindi yahise akora, yahise ataha nyine. Kondisiyo ye ikomeza kuba yaba mbi cyane kubera ko nta muntu n'umwe muri kampani wari witeguye kuba yaterera amafaranga y'inyoni ngo ayaguze William, kandi William bamuzi neza ko atajya yishyura. Baramwihoreye rwose, umugabo aragenda ararwara koko bya nyabyo. Uburwayi bwa William bwaragiye burakura rwose. Iminsi ye ya nyuma ayibaho wenyine, nta muntu uza kumusura, nta muntu umwitaho kubera ko Bose yari yarabahemukiye. Iminsi yaragiye irarangira, William aza kuba yapfa yitaba Imana nyine, birarangira gutyo. Ariko nanone yapfuye ari wenyine, yapfuye afite akababaro, yapfuye nta muntu n'umwe umusura. Mbega nicyo kintu kibi cyamubayeho mu buzima bwiwe. Icyizere umuntu yaragufite iyo kigiye, biragora cyane ko icyo cyizere kizigera kuba cyagaruka n'ubundi. Nubwo cyagaruka n'ubundi, bya bindi wamukoreye ntabwo bivaho. Ujye ubyibuka, guhemuka kurya iby'abandi bishobora kuguha ibyishimo by'igihe gitoya, ariko nanone ujye wibuka neza ko bizakugaruka by'igihe kirekire. Niyo mpamvu nkubwira ati, ujye urya ibyawe, uryame kare, ukore ibyo ugomba kuba wakora kandi ubikore neza, ibindi ubirekere ba nyirabyo. Ndakubwiza ukuri ko ikiremwa muntu uburyo duteye turi tayari yo kuba twafasha, ariko nanone tugafasha wa muntu wumva neza ko ukeneye kuba wafashwa. Icyo gihe turi ready yo kuba twafasha, it's okay. Ariko nanone nimba uri wa muntu udashobotse kuba yafashwa, mbega ufata abantu for granted, uza kuri njye wari uko ushaka kugira icyo umbonaho, wamara kukimbonaho ukanjugunya ukajya no kuwundi bikagenda gutyo. Ndakubwiza ukuri ko hari igihe uzaza ukeneye ubwo bufasha bya nyabyo utarimo ndanakina. Tubukwime kubera ko ntabwo uri umwizerwa nk'ibyabaye ku uyu mugabo bita William. Ikintu kimwe nakubwira cyo, ujye ubaho ubuzima bwawe, ukore ibyo ugomba kuba wakora, ube umwizerwa ku gato na kanini. Nuzajya ufata ideni, ujye uryishyura. Umuntu nazajya kuguriza, ujye umwishyura. Mbega ujye ufasha umuntu kubera ko nawe mu buryo bumwe cyangwa se ubundi aba azagufasha. Ntukajye ukora amakosa kandi wigiza nkana. Uzakora ibishoboka byose, uzarwanire ko icyubahiro cyawe n'ishema ryawe bizajya bihora iteka ryose bihagaze kandi bishikamye. Kubera ko nibimara kuba byagenda cyangwa se nibigenda nyine, ntuba ugifite icyizere, ntuba ugifite icyubahiro muri wowe, bizahita birangira nyine. Ndakubwiza ukuri ko buriya ikiremwa muntu iyo twabonye umuntu nta cyizere tukimufitemo, cyangwa se twabonye umuntu ari umuhemu arimo aragambanira icyizere twamugiriye, ikindi kiribuze kuba cyakurikira ni ukujugunya wa muntu kubera ko nyine ntabwo ashobotse. Rero icyo nakubwira ni kimwe, ujye witondera ibikorwa byawe, ujye witondera gufatirana abantu kubera ko nta umenya hazakenera undi. Birumvikana cyane, ushobora kumva neza ko it's okay kuba wafatirana umuntu ukamukoresha mu nyungu zawe, ariko nanone ujye wibuka neza ko at the end of time ntabwo umenya ibihe bigenda. At the end of time ntabwo umenya iyo ibihe bikira. Ushobora kwishimira kugira nabi uno munsi ukumva birakunejeje, birakuryoheye, ariko ntabwo ari iby'igihe kirekire, ntabwo biba bizaramba. Igihe kiba kizagera bikakugiraho ingaruka. Ikibazo nakubaza ni kimwe, uri ready, uri capable yo kwakira ingaruka zizava muri ibyo bintu? Nimba utari ready rero, nakubwiza ukuri ko waba witonze cyane, ugakora igikwiye kuba cyakorwa, ukareka kwirukanka cyane, wumva neza ko uryohewe no guhemuka. Kubera ko n'ubundi niwitegereza, hakeza ko guhemuka, nta na rimwe guhemuka byigeze bitanga umutuzo ku muntu wabikoze. Rero be careful. Akoze cyane kubana nanjye ikiganiro bakita isi n'abantu, naho njye gutegurira ndetse nkanakugezaho nk'ibisanzwe. The Oliver Regra, nimba uri mushyashya ku muyoboro wacu wa YouTube, menye neza ko kanze subscribe kugeza tujye tubana mu biganiro nk'ibi ngibi. Ciao ciao, hasta la vista.